nukuri mbona turabarashuje turabaramukije bitewe naho muri amasaha mugeze yose ariko aho mu Rwanda reka tubasuhuze dusuhuza abari mu mpande zinyuranye mu majyepfo mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba mu mujyi wa Kigali mwese turabakunda turasuhuza cyane abari muri Kivu y'amajyaruguru Kivu y'amajyepfo abanyamurenge turasuhuza kubera ko bumva ikinyarwanda turasuhuza n'abumva ikinyarwanda bari Uganda abarundi ni bene wacu turasuhuza abanyarwanda bari muri za SADC Mozambique Zambia Malawi South Africa Namibia turasuhuza abari Rwotamasimbi aho iburayi mu Faransa mu Bubiligi mu Budage muri Denmark Suède Norvège turasuhuza abari muri Amerika turasuhuza cyane abari muri Canada dore ko mudukunda muri benshi turasuhuza abari muri Australia uyu munsi rero ikiganiro nabateganyirije ni ikiganiro cyo kushimira no gukomeza kubasaba inkunga nda kuvuga ngo kuva nagira akarengane wa mugani wa barafinda akarengane k'ibihekane aho narenganyijwe nihagarikwa ku kazi kandi nta kintu na kimwe nakoze kibi kijyanye n'imikorere y'ibyo nasabwaga ku kazi gusa nzira gutangaza ibitekerezo byanjye ari nacyo kigaragaza ko mu Rwanda tukiri kure cyane mu cyo bita freedom of expression donc uburenganzira bwo gutangaza ibyo umuntu abona gutangaza opinions z'umuntu biracyari kure nk'ukwezi ibyo narabizize amabaruwa abantu benshi bagiye bayabona abona yuko hafi ya yose ari no sense ubona yuko nta kintu kirimo gifatika sinasibye kwigisha ibyinshi bavugaga ngo ni muri gihe cya coronavirus nibwo nabuze kubura muri coronavirus ni ikintu gishekeje kuko nta kazi kakorwaga kugeza na n'ubu abanyeshuri ntibiga nta barimu bigisha gusa byatereye byahereye ku mbarutso imbarutso kugira ngo abantu bose barayibonye yuko byahereye kuri Tom Ndahiro wafatanya ku matwita hamwe na Bamporiki barabisaba biremerwa ariko gwenda nabo ntabwo aribo bari bitumye wenda bashushaho ko bari bafite undi wabo batumye na kaminuza igwa muri uwo mutego ariko ndagira ngo mbamenyeshe yuko atari bwo bwa nyuma ubuzima bwanjye n'ubundi mu byo nandikiwe ntabwo ubuzima bwanjye yandikiwe yuko ngomba kuzava muri kaminuza nubwo niyemeje kuzajurira mu buryo bw'amategeko ubwo nkabashimira rero cyane cyane abantu bakoze ikigega cya GoFundMe ubwo nashimira cyane yitwa Peter Mutabaruka yarabinsabye ambwira ati ugomba kubimenyesha abantu ibintu bikajya mu mucyo iyi mfashanyo yanyu ntabwo nari nayo ntiyari yangeraho ariko ngenda nyikurikira uko igenda yiyongera umunsi ku munsi nshishikariza n'abandi kuba mwakomeza mukamfasha kubera ko kumfasha ni nko gufasha ikipe buri ikipe za Lyon Sports za Barcelone za Real Madrid za pe turazikunda tukaziha inkunga tukazifana kubera umukino mwiza ziba ziri gukina nanjye ntabwo nabyita ngo ni umukino ariko hari igikorwa natangiye inyugiti bitewe na social media aho najyaga ndyiminwa ku bibazo byinshi dufite ahantu naremye imitima abantu benshi bari bafite ibibazo bibaza batese ibi bibazo ko tubifite biri mu mutwe wacu aho ntituzabyimba tugaturika umutwe tugasara ariko benshi turahura bakashimira bati ibibazo buri uvuga ubu tuvugira sinzahwema rero gukomeza kubavugira ariyo mpamvu uvuga nti mukomerezaho ndabashimiye ndashimira kandi n'abantu bari muri Canada n'abantu bari muri Europe nabo biyemeje kumfasha ndashimira cyane groupe z'abarescapé nk'umucikacumu wa genocide nageze aho mbona yuko muri umuryango wanjye ariko n'abarescapé bo hanze nibo nshaka kuvuga abino bo nta kintu nabavugaho kubera yuko usanga babaye gukorera ku bwoba abo bari igenda umucikacumu n'ibibazo byose nagiye nanagira byari kuba byiza iyo banyegera tukaganira kubera yuko iyo ubaye umucikacumu ugahura n'ibibazo nk'ibyo nanyuzemo mwese muzi nagiye mbabwira ukagenda wicirwa n'abantu mu buryo bw'inzirakarengane ukanyagwa imitungo yawe hari ukuntu utekereza ibintu hari ukuntu ubona indisi ariko nk'umucikacumu ino nakomeje kuba umushingwa cumu
hino ntabwo ndumucika cumu ndumushingwa cumu ariko kuba cika cumu bamfashije groupe de y'abarescapé bo hanze mumenye yuko ubutumwa bwanyu bwangezeho kandi ndabashimiye cyane kandi mukomerezaho hagataho taza no kubaha nimero za telefone za mobile money turazandika hasi ushaka no kumenya kubundi buryo ndamuhana nimero za WhatsApp cyose turabishyiraho tubamenyeshe uburyo mwajya mutugezaho ubwo bufasha kuko buriya abantu buriya babihibe baribeshye cyane baravuga bati umuntu tugiye kumukenesha kumusubiza kwisuka nabo azongera gutangaza ibitekerezo bye kandi ngiye nyamara ahubwo ni nabyo byanteye courage kubera yuko ibintu byambayeho ntabwo cyari ibintu by'igitangaza ni ibintu nari niteze nubundi ntabwo nazize ukuri nazize kuvuga ukuri ntabwo nazize ukuri nyakuri kuko biyagombaga kuba ahubwo nazize gukoresha ukuri ariko ntabwo nari igicucu sinyobewe n'abandi bagiye bambanziriza bagiye bavugisha ukuri bamwe bakabura ubuzima bwabo abandi bagafungwa abandi bigatuma bafata inzira y'ubuhungiro ibyo ntabwo nari mbiyobewe ariko bigeraho bikaza ugasanga umuntu niko ameze mu maraso ye iteka nkunda gutanga urugero nti bimera nk'ibirutsi iyo umuntu afite ibirutsi agashaka kuruka ntabwo wamubwira ngo ibyo birutsi bibike kandi abantu nitugira isesemi imwe harimo ushaka kuruka n'udashaka kuruka kandi babona ikintu kimwe giteye isesemi ubwo rero ukuntu umuntu ibi ngibi byabayeho mu mateka yose Yesu yaje avugisha ukuri ahura n'abafarizayi abafarizayi mvuga ni nk'abo tubana bacirizo manza banyirukanisha neza neza imyitwarire yabo ni abafarizayi ni abantu bagerageza gukoresha uburyarya gukoresha guhisha ibyo batekereza banyeza uwimye bampimuke ndamuke ibyo ngibyo byose ni ibintu umuntu agira wakarenga abantu benshi hariho abangirira ubwoba ndabonde kugira ngo mbabwire ikintu kimwe ntabwo ari gushobora kugira ubwoba barabiha benshi barahari harimo n'inshuti zanjye zimbwira ziti turakubuze noneho ibintu uvuga noneho baragutwaye noneho nkababaza nese Mandela yagira inshuti zimeze kuriya bari Afrika y'Epfo yari kuzava muri apartheid Gandhi yagira ubwoba agira inshuti zimutera ubwoba kuriya abahinde bari kuzava mu bukoloni ba Steve Biko iyo badapfa byari kuzamera gute ba ino barudahigwa nabo ni urugero rugaragara ino hari n'abandi benshi buriya bagiye bitaba imana batanavuga kubera yuko mu nyungu za politike ntacyo bibamariye ariko nka padiri Silvio Sindambiwe ni umupadiri wagaragaje rwose yuko yakoresha gukuri muri kinyamateka uwo nawe bamugize nkanjye babanza bamugiraho ibintu ntibamwirukanye nawe kumwirukana mu gipadiri babanza kumuminaho indobo y'amazirantoki abakera barabizi ariko byarangiye bamugongesheje igikamyo hari abantu benshi tuzi bagiye bagongeshwa ibikamyo bagiye baraswa bagiye baraswa amapingo ari mu maboko nabo bose kenshi babazira ukuri ntabwo rero wagira ubwoba kuko kiyene pour être pandi jamais nous sera noyé umuntu waremewe gupfa abambwe nta na rimwe ashobora kuruhama ibyo bintu iteka nirwa mbibabwira ariko nimukunze kubyumva ubwo rero nakomeza mbabwira nti mukomeze mukuri yo bwabaga urugamba si urwanye gusa urugamba ni urwacu twese turufatanye mumfashe aho mushoboye nanjye nzabafasha aho nshoboye nshobore kubagira ababo bafite ibibazo bananiwe kugera kubivuga nibavugira hano kuri iyi YouTube channel yanjye bamenyesha ko ntari umunyamakuru ndi umuntu washinze YouTube channel yitwa Ukuri Mbona kugira ngo nari narabonye ko mu Rwanda ikintu cya mbere gishobora kuba kihabura ari ukuri kugira ngo ukuri kube kwaba umuti n'umusemburo w'ibibazo byose dufite ibibazo by'ubumwe n'ubwiyunge ibibazo by'amateka ibibazo bya politiki ibibazo by'ubukungu ariko abantu benshi ukuri kurabarya niyo mpamvu uwiyemeje kujya mu rugamba rw'ukuri agomba kwemera ko agomba kuba victime y'ibintu byinshi ashobora gufungwa ashobora kwicwa ashobora guhezwa ishyanga ibyo rwose bibaho cyane ubwo rero nayivuga nti ndabashimiye cyane cyane ariko aho mumaze kugeza mumfasha mukanya murabona iyo nimero kandi mbasaba gukomereza aho ngaho kumfasha byanyeretse yuko namwe turi mu rugamba rumwe kuko ushobora kutafata YouTube channel ngo uyikure nk'uko nabikoze utange ibitekerezo ariko ukavuga uti rekuriya muntu umwoherereze byibura n'amazi yo kunywa
mwohereze n'agatike ko kujya gufata iyo nkuru. Ibyo rero nkaba mbibashimiye, babwira nti Imana ibahe umugisha mwese batuye Imana, kandi mwese ndabakunda cyane, ndabakunda byimazeyo. Ubwo rero nta kindi nababwira, mukore share, mukore subscribe, mukore comment, mukore like, mubisangize n'abandi ubutumwa mubigeze kure hashoboka. Ciao ciao, shalom shalom. Diaspora, diaspora, muraka, diaspora, muraka, murakaro.